Ndabashuje bene data. Imana mu ijuru tugire neza, Imana mu ijuru duhane umugisha. Dutangiye icyumweru, turi ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa gatatu 2025. Dutangiye rero icyumweru, uyu ni umunsi wa mbere w'icyumweru tugiye gutangira dusenga Imana, twiragiza Imana kugira ngo Imana izabane natwe muri iki cyumweru, kandi amahoro y'Imana azakomeze kuba kuri twebwe, kandi icyubahiro cy'Uwiteka Imana kizakomeze kutugaragaraho. Imana izajya ikomeza kugendana natwe, Imana izajya ikomeza kudufasha ibyo tuzakora byose. Iki cyumweru kizatubera icyumweru kidasanzwe, imigisha y'Imana izabe kuri twebwe. Mana, turagushimiye, dushimye neza yawe Mana, dushimye gukomera kwawe, dushimye kugira neza kwawe, dushimiye ubutabazi bwawe budasanzwe, dushimiye kuri Imana irinda kandi ikora imirimo n'ibitangaza. Waraturinze muri kino cyumweru cyatambutse, ni ukuri nta gikuba cyacitse, amatwi yacu ntabwo yigeze yumva amakuru mabi. Yewe Yesu mwana w'intama w'Imana, twarakwiragije nawe wumva gusenga kwacu. Turi imbere ya Nyagasani Imana Data wera, turagarutse nk'aba bana bawe, turagarutse n'ubundi Nyagasani Imana Data wari uri mu ijuru. Byashoboka ko Nyagasani Imana nubwo wakoze imirimo n'ibitangaza, ariko twebwe ntabwo twitwaye neza, ntabwo twakoze ibihesha izina ryawe icyubahiro. Nyamara uri Imana, uracyari ya Mana, uracyashoboye byose, uracyari uwo kwizerwa. Lota silebrene mandola vaya God magelebo, amaraso y'umwana w'intama w'Imana aracyafite agaciro kadasanzwe imbere yawe. Ayo maraso rero natweze, ayo maraso nadutunganye mu izina rya Yesu Kristo, atuboneze rwose. Twakire ayo maraso, twakire kubaho, twakire kugira neza kw'Imana, twakire Nyagasani Imana kwezwa no gutunganywa rwose. Uri Imana idahemuka, uri Imana ishobora byose. Imbaraga zawe Nyagasani Imana nizo zidukuraho kibi icyo ari cyo cyose. Mana lantodrere silevo akole de silebo alongre le benescalavi. Mana Data wera, turagushaka kandi turagukeneye. Kimara kutweza no kudutunganya Nyagasani Imana, nta rubanza tuba tugifite. Mana we, ngatugire neza, Mana we, ngadufashe, ngatwiteho Nyagasani Imana. Iki cyumweru Nyagasani Imana twishyize mu ngobyi y'amasengesho, twishyize mu butware bwawe, twishyize mu mbaraga zawe Nyagasani Imana. Uzabane natwe, uzaturinda amajya n'amaza, uzajya utubera Imana, uzajya udufasha muri byose, uzatwungura ubwenge nokere bene shantolavaya, uzaduha imbaraga zo gukora ibyo ushaka, uzaduha imbaraga zo gukora ibyo ushima, uzaduha imbaraga Nyagasani Imana, tuzabone kugira neza kwawe, tuzabone ubuntu bwawe, tuzabone imbabazi zawe, tuzabone icyubahiro cyawe. Imirimo ya Nyagasani Imana idasanzwe izabe kuri twebwe Yesu, izabe kuri twebwe Mana. Jya uduherekeza aho tuzajya hose, ingendo zose tuzakora Mana Data wera, tuzabona ukuboko kwawe, tuzabone gukomera kwawe Nyagasani Imana. Kandi Data wa twese uri mu ijuru, ndakwinginze cyane ngo ubuntu bwawe buzabane n'abantu wahaye umugisha, bakabona imirimo, uzajya ubitaho, uzajya ubafasha cyane, uzajya ubagira neza. Imbaraga za Nyagasani Imana ntizikabure kuri bo mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga za Nyagasani Imana ntizikabure kuri bo. Yewe Yesu mwana w'intama, ndagusabye cyane Mana, ko icyumweru uzakingura amarembo y'imigisha, ko icyumweru uzakora imirimo n'ibitangaza, abantu bawe bazakubona Nyagasani Imana, abantu bazakubona Imana Data wa twese uri mu ijuru. Lokere bene shantoravaya, uzumve gusenga kw'abana bawe, uzumve kwinginga kw'abana bawe. Haleluya, haleluya. Lonta descalavie gloire shine la brise kire bene shantoravaya. Abana ba Nyagasani Imana Data wera, tubana Data wa twese uri mu ijuru, losakire bene shine muri uyu muryango w'isoko y'imigisha bose. Nyagasani Imana Data wera, uzagira icyo wakorera, uzagira icyo ukora Mana, uzakingura imiryango, uzakora imirimo idasanzwe. Makosi levoyagre, ubuzima bwacu Mana buzabe mu biganza byawe, ubuzima bwacu Nyagasani Imana buzabe mu bwishingizi bwawe. Lonke skelebo avrise kilebene shine mantosi legrene mando, k'icyumweru uzakiza abarwayi, k'icyumweru uzabakize cyane Mana. Lontasi lebrene mando labaya, abarwaye indwara z'imibiri uzabakize, ikiganza cyawe kizakore kuri bo mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Kandi Nyagasani Imana Data wera, abadafite inshingano rugero uzabe mu ruhande rwabo mu izina rya Yesu Kristo, uzatabara ababaye. Alokere bene shine, ushobora byose, nta kibasha kurogoya umugambi wa, kuko uri umwami mwiza. kandi uri Imana nziza. Haleluya, haleluya. Turagushaka, turagukeneye, turakwifuza, turifuza kubona bundi bushya mu izina rya Yesu Kirisito. Turifuza kubona bundi bushya, turifuza kubona imbaraga zawe, turifuza kubona ubutabazi buguturukaho mu izina rya Yesu Kirisito. Halele silebone shayine, uzabana Nyagasani Imana roke silebone shayine n'abantu bose. Alovre ne mandola baya siregro lantos kelebene shayine. Iri sengesho Mana rizagira imbaraga, rizagira icyo rikora mu izina rya Yesu Kirisito wa Nazareti. Mana Data wera, abazakora ingendo mu buryo bumwe n'ubundi, hari abazagenda mu kirere, hari abazakora ingendo z'indege, abo ngabo uzabane nabo Mana. Abazakora ingendo z'imodoka uzabane nabo Data wa twese uri mu ijuru. Abazakora ingendo Data wa twese uri mu ijuru bagenda ku bindi binyabiziga, nabo uzabagire neza. Abazakora ingendo bagenda n'amaguru yabo, abo nabo Nyagasani Imana uzabiteho cyane Mana. Ujye ureba Nyagasani Data wa twese uri mu ijuru, rofa kire bene shayine, buri umwe wese Nyagasani Imana. Ndifuza ko kino cyumweru kizarangira hari amashimwe uremye, hari amashimwe ugaragaje. Halokere bene santo lavagro. Umunsi Mana nk'uyu nguyu tuzashima izina ryawe, tuzavuge gukomera kwa Nyagasani Imana. Roke sile bene shayine gro lando sile bene santo vikele bene shayine gro. Mana Data wera, ndasengera bariya Data wa twese uri mu ijuru bafite imyenda ibagoye Data wera, ko icyumweru uzagira icyo ukora Data wa twese uri mu ijuru, wishyura imyenda. Rofa kirebrene mandolabaya. Ndasengera lonta sirebrene shayine gro, bariya bantu rova biyesiyege bafite ikibazo cy'ubukode, bari mu bazu Nyagasani Imana atari ayabo, kandi Data wa twese uri mu ijuru bikaba bibagoye kudesirebo kwishyura. Ndakwinze cyane Mana ngo abo ngabo uzabagire neza kandi uzabatabare. Lasokere bene shayine. Senge Nyagasani Imana abacuruzi, Mana Data wa twese uri mu ijuru, uzabane nabo, uzabaye kunguka mu izina rya Yesu Kirisito. Rofa kirebrere shayine, uzabane n'umwuka wo kuriganya mu izina rya Yesu Kirisito, bo bazakora akazi kabo neza. Yewe Yesu mwana w'intama w'Imana, nawe uzabaha umugisha mu byo bakora mu izina rya Yesu Kirisito. Ibyafunze Nyagasani Imana, reka imbaraga zifungura zibashe kugaragara Data wa twese uri mu ijuru. Hari bamwe mu bana bawe Nyagasani Imana bizinesi zapfuye, zangiritse, ariko muri kino gitondo robaye sirege, ndabasengeye ngo ubuntu bwawe bagereho, imbaraga zawe zibagereho mu izina rya Yesu Kirisito. Hesha icyubahiro kuri umwami mwiza kandi uri intwari mu ntambara, ujye ubasha gukora biruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira, nk'uko imbaraga zawe ziri kandi zikorera muri twebwe. Reka izo mbaraga Mana zizagaragare muri kino cyumweru, zizagaragare muri iki cyumweru, zizagaragare muri icyo cyumweru, uzagaragaze Mana. Mana Data wera, uzagaragaza imbaraga zawe Mana muri kino cyumweru mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Mana Data wera, sengeye abana bari ku ishuri, abanyeshuri Mana muri iki cyumweru Data wa twese uri mu ijuru, uzabane nabo mu bizamini bakora. Mana Data wera, uzabiyereke buri bushya, ubutware bwa n'imbaraga zawe Mana bizarushaho kugaragara, kuko uri Imana igira neza kandi uri Imana ishobora byose. Halokere bene shayine. Ndasenze cyane Nyagasani Imana ngo abantu bawe uzaduhe kurushaho kukwegera, uzaduhe kurushaho Nyagasani Imana gukora ibyo ushaka n'ibyo ushima. Yewe Yesu mwana w'intama w'Imana, uzaturemera amashimwe mu buryo budasanzwe, uzaturemere Nyagasani Imana Data wa twese uri mu ijuru. Olakiskele bene shayine lova kile bene shayine mando letresi legre. Ibitangaza, uzakora ibitangaza Mana, abana bacu uzabaha ubwenge, uzabarinde kurangara mu izina rya Yesu Kirisito, uzabe hafi yabo. Halola silebo, uzeshe icyubahiro ku buzima bwabo mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Mana Data wa twese uri mu ijuru, ndasenze cyane ngo ubutware bwawe n'imbaraga zawe Mana bizarushaho kugaragara. Yewe Yesu mwana w'intama w'Imana, Data wa twese uri mu ijuru, ndifuza amashimwe adasanzwe, amashimwe adasanzwe lonta silegrere shayine mu ntangiro z'iki cyumweru tugiye kuzatangira. Mana Data wa twese, iki cyumweru Mana kizaba icy'umugisha, maze Data wa twese uri mu ijuru. Umunsi nk'uyu nguyu tuba dufite amashimwe adasanzwe. Lokere bene shayine lontre sile bene shayine makile bene shayine. Numva ari imirimo yawe, numva ari ugukora kwawe Yesu, numva ari ugukora kwawe. Ariko Satani ajya abasha kude bene skalavi kwitambika mu byo yagambiriye gukora. Alode silebre, ndategetse mu izina rya Yesu Kirisito ngo uyu mwanzi azatsindwe, kandi azatsindwe cyane, azatsindwe, azatsindwe. Kirisito umwanzi azatsindwe, imbaraga ze zizaburizwemo, zizaburizwemo. Haleluya, Mana ishimwe cyane. Kandi dukomeze n'iyi Zaburi ya 91, dusome iyi 20. Haravuga ngo uba mu rwihisho. Zaburi ya 91, umurongo wa mbere n'uwa kabiri: uba mu rwihisho rw'Isumba byose azamwa mu gicucu cy'Ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti: "Uri ubuhungiro bwanjye, ni igihome kinkingira, Imana yanjye niringira." Imana ishimwe cyane. Dusubire mu Zaburi ya 91, umurongo wa mbere n'uwa kabiri: uba mu rwisho rw'Isumba byose azama mu gicucu cy'Ishobora byose. Ndabwira Uwiteka ni uri umuhungiro bwanjye, uri n'igihome cyanjye, n'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Haleluya. Wiringira Imana, Imana ni ubuhungiro bwawe. Imana igufashe muri byose, Imana ikujya imbere hataringaniye haringanize, Imana yo kwizerwa kugire neza, Imana ishobora byose gutabare, Imana yo mu ijuru ikurengere cyane. Lonsa kirebrene mandolabaya. Yewe wari wihebye, yewe wari unaniwe, yewe wari utsinzwe, yewe lokasire bene shantolavaya, wowe wananirwa ariko Imana ntinanirwa. Reka wibere mu bwisho bw'Uwiteka Imana, reka wihishe mu mababa y'Uwiteka Imana ishobora byose. N'ahandi hantu wahungira uretse muri Yesu. Muri Yesu nta kintu icyo ari cyo cyose cyagusangayo. Haleluya. Hariho uburinzi bukomeye, hariho imbaraga zidasanzwe, hariho gukomera kw'Imana, hariho urekere boneshayine mando ibyishimo. Wari ubuze ibyishimo, wari ubuze amahoro, ariko muri Yesu harimo ibyishimo, harimo amahoro. La kisikele bene skalavi lonvegere bene shayine. Yo wari desilebo, wari ufite ikibazo cyo mu nda, uribwa cyane, lontasile bene shayine mando labaya, mu bwisho bw'Uwiteka Imana mu nda harakira. Fekere bone shantolavaya, imbaraga z'Imana zikagaragara. Lontre celebre la vogerebe landro silegre joske la fiske la brise kilebe. Hungira mu bwisho bw'Uwiteka, hungira muri Yesu, hungira muri Yesu. Ni Imana ishobora byose, ni Imana ishobora byose. Iyo wagize ibyago alokesike, ugapfusha umuntu wawe hafi, ukaba uri de celebre neshayine, uri mu bwigunge, hungira kuri Yesu. Yesu arakugira neza, Yesu aragutabara, Yesu arakurengera. Landos kalebe, arakuvana mu bwigunge, arakora imirimo idasanzwe ku buzima bwa alonske levo alobresile bene shayine lankola bayasilebo lantrosile grene shayine. Witeka aravuga ngo ni umurengezi wawe, ni Imana ikomeye, ni Imana yo kwizerwa. Lonfa kilebrene mandola baya. Yewe wari waragiye kure y'Imana, garuka, garuka, garuka. Wari umaze igihe kirekire uri kure y'Imana, warihebye, wumva ahari Imana yarakuretse, ariko Imana mu ijuru kubwira ngo ntabwo yakuretse, nta nubwo izakureka, nta nubwo yabasha kuguhana, nta nubwo yakurekura. Lontasile brene mandola bayasayine, iragufite mu kiganza cyayo. Lontre silebo la vikele bene shayine antro silegre la viskelebo yele silebo lantro silegre. Komeza ukomere, komera mu buntu bw'Imana mu buryo budasanzwe. Imana iragushaka, Imana iragushaka, kandi warayizeye. Niba warayizeye rero, menya neza ko ntacyo uzayiburana. Haleluya, haleluya, haleluya. Aya masaha, kino gitondo, ongera ugarukire Imana, ongera umutima wawe usanga Imana, ongera umutima wawe wishimire Uhoraho, ongera umutima wawe lofakire brene lontresilegre, ukwemeze kugaruka, kwemeze kugaruka, kwemeze kugaruka. Lontresilebre, niho Imana izagutabara, niho Imana izakurengerera. Lontresilebene shayine godadro la fosa kilebene shayine gro. Yewe ufite umutima ubabaye kandi wanze abantu, lavrise kilebene. bene shine lobre sile bene shine. Kandi ni mu gihe lontre sile bene shine, maze guhemukirwa cyane, maze guhemukirwa cyane, maze guhemurirwa cyane, nta cyizere ugifitiye umwana w'umuntu. Nibyo koko, umwana w'umuntu ntabwo amugira icyizere, ariko ngera ugira icyizere Uwiteka Imana ishobora byose. Wongera ugire icyizere Uwiteka Imana ishobora byose, kuko Nyiringabo azagutabara, Nyiringabo agiye kugukiza, Nyiringabo agiye kwereka ukuboko kwe kwiza. Mekele bone shantolavaya langro le beneska lontre si legre la fiske lebo alongere beneshine lontre si lebo. Nimwo ndabona Witeka Imana azura ibintu byari byarapfuye, Witeka Imana azura ibintu byari byarapfuye, lambrise beneshine, ndetse maze igihe kirekire byarapfuye, alongrere beneskalavie god la kiskele beneshine, yewe lesike de boneshine. Ari umukobwa jobeskelebe wari umaze kwiheba, alongre sile beneshine, yabonaga ubukwe bwe bwapfuye, ariko Imana irambwiye ngo humura, irambwiye ngo humura, lantosile brene mandolabaya. Nubwo hashize amezi 3 ubona byararangiye, ubona bisa naho byapfuye, ariko Uwiteka Imana akubereye maso, aje kubizura, aje kubizura. Mana yanjye, Mana ihoraho, ndagushimiye ko hari abantu ugiriye neza, ndagushimiye ko hari abantu utabaye kandi urengeye cyane. Icyampa Nyagasani Imana uyu munsi ukatugirira neza, ku munsi w'ejo twazongera kubonana dushima izina ryawe mu gitondo cy'ejo cy'umugisha. Data wa twese uri mu ijuru, twazahora tuvuga gukomera kwawe. Urakoze kubikoze mu izina rya Yesu Kirisito, amen.